Ikaze kuri Daniela Scrochet, uyu munsi tugiye kwiga kuboha icyo twita granny square, ni ukuvuga ngo granny square twigeze kuzibohaho, twiga icyo zikoreshwa, zikoreshwa ibintu byinshi, ushobora gukuramo imipira ifunguye imbere cyangwa ifunze hose, ushobora gukuramo amakabutura, ushobora gukuramo amajipo, ni ukuvuga ngo ukora ishusho imeze gutya, ubundi ukaza guteranyamo icyo ushaka, ushobora gukuramo ibiringiti n'ibindi bintu byinshi. Ubwo rero tugiye kwiyibutsa uko ushobora kuboha ino shusho, noneho kuko tugiye kwiga kubohamo imipira ubwoko bubiri dukoresheje zino granny square, noneho uhitamo amabara ushaka. Ushobora kuboha ibara rimwe ari byo byiza, ushobora no kuvanga amabara uko ubishaka. Ni uko nguko rero video y'uyu munsi n'ibyo ngibyo igendanye nayo, ni ukuboha icyo twita granny square. Nshimira abo dukomeje kubana rero, abanyandikira, abambaza ibikoresho bigurirwa, mwese ndabashimira, abakora subscribe ndetse n'utarayikora yihutire kuyikora, biramfasha. Ubwo rero nizere ko waba muri mwese hose mumeze neza, nkomeza kubashimira by'umwihariko. Ikindi nakwibutsa, tugura ibikoresho mukoresha n'ubudodo utazi aho biri, banagiye nsiga nimero muri description, wareba nimero ukatwandikira, noneho tukakurangira ngo ushobora kugura ibikoresho, amakoroshe n'ubudodo n'utundi tuntu twinshi dutandukanye. Ubwo rero reka dutangire, turi bukenere ubudodo. Umunsi turakoresha urudodo runini biterwa n'uko ushaka, none urudodo runini ntabwo turi gukoresha ziriya ntoya twari tumaze iminsi dukoresha. Turi bukenere ikoroshi, ubona ukuntu imeze, turi bukenere agashinge ko gusoza duhisha akadodo kako ku ruhande, ikindi turi bukenere n'umukasi uteranye. Yego, ntabwo turi buvuge ibintu byinshi, rero reka dutangire. Yego, mu gutangira rero turakoresha urudodo turuturukijemo hagati, dukore ipfundo ry'uruziga, ni ngo uko uboha kino gice uheramo hano gutya hagati, ukaboha inshuro enye bombi hose, ubona uhera aha ngaha ukabohamo inshuro enye, kandi turaboha dukoresheje inyabutatu. Ubwo rero dufata rero urudodo, ukore ipfundo ry'uruziga, ugakora bigenda gutya, ugahita uzana gutya, ufata ikwashi yawe ukaza gutya, noneho ntukurure kugira ngo hifunge kuko dukeneye kano kaziga, ugahita uza gutya, uhita uboha sheni iri bameze uru ruziga, rero nirwo tuba dukeneye. Noneho tugiye gutangira kuboha, uraboha izindi sheni ebyiri, noneho hano tugiye kubohamo izindi nshuro ebyiri, turaboha dukoresheje inyabutatu. Ubwo ni indi ya mbere, kuko ntiturayibariramo, hasigaye indi imwe, zikaba eshatu. Ubwo nizimara kuba eshatu turacishamo sheni imwe, ushobora gucishamo sheni imwe cyangwa ebyiri, turi bucishe n'imwe. Noneho tubohe izindi, noneho iyo ubona ari hanini ugenda usa n'ukurura kano kakiyegeranya, ubwo ugiye kuboha izindi eshatu, imwe, kabiri, gatatu. Noneho umara kubohamo gatatu, izi eshatu ubohe sheni imwe, wongere ubohemo izindi eshatu, ubundi tuba dukeneye cumi n'esheshatu, ariko eshatu tuba dukeneye nako cumi n'ebyiri, eshatu wongere ucishe sheni imwe, ntuhite ubohamo izindi eshatu zisigaye, kuko ububoha nk'aho ububoha granny square nyine ni square, ni impande enye nk'umeze. Noneho nurangiza ubwo kano ni aka mbere, hano kabiri, hano gatatu, hano kane, uhite ucishamo indi sheni imwe. Noneho ukuremo ikoroshi ugiye kuhafunga, uraza kukurura kano kagozi ugakurure cyane, iyo ugakuruye hano hahita hifunga. Noneho numara kugakurura urahita uza, ubona aha ngaha watangiriye, hano hambere, hano hakabiri, hano hejuru, aha gatatu, uhita uza uhafungire uruziga rwawe, uraza gutya ducishamo. Impande enye ntiziratangira kugaragara neza, ariko urabona hano uri wagiye ucisha sheni imwe, n'aha n'aha ngaha ndetse n'aha ngaha. Noneho tugiye gutangira umurongo wa kabiri rero, muri izi nguni enye, uko ari enye izi nguni, tugiye kujya tubohamo inshuro ebyiri, kugira ngo gusa rero utangire, uba ugomba gutangirira hano gutya. Ubwo urahita uza hano n'utwombi tubiri, uze ducishamo, uze nanone ahakurikiyeho ucishemo, uze uze utangirire aha ngaha, kuko watangirira uraza gutya ducishemo, noneho ugeze kuri iyi nguni ari utangirira, uraboha sheni eshatu, noneho ubohemo inshuro ebyiri, ubwo utangira ubohe inyabutatu ebyiri, zisanga za sheni eshatu zawe, zikaba rimwe, kabiri, gatatu, noneho ucishemo sheni imwe, ubohemo hahandi n'ubundi hano, kabiri, gatatu, ubona ko imeze, inguni ya mbere irabonetse, ubwo ugiye kubona hano rero tuza gutya, ugahita uhajya ukaboha inyabutatu eshatu,
maze ukabaha sheni imwe ukabahamo izindi ni bitatu eshatu nukumeze noneho ugiye guhita ubahamo izindi eshatu ucishe amasheni imwe uruhe izindi eshatu muri rusange abarisha eshatu ariko waciyemo sheni imwe imwe kabiri gatatu nukumeze noneho ukasigaye muri ino nguni imwe kubikiranya ku mpande enye ni cyangwa se ikintu icyo turi kuba kitwa granny square mva ko ni square cyangwa se mpande enye kare urajya uba ufite inguni enye ubwo ugiye kubamo izindi eshatu nakumaze turebye ko bimeze rero kugeza ubu nakumaze bimeze ko inguni aba ari iyi ngiyi n'aha n'aha nangaha ubwo iyo ugeze hano rero n'ubundi uhita uza ukareba za sheni eshatu hano hambere hakari hano hagatatu gutya ugahita uza uhita ucishamo ukahafunga ubwo mpande enye yawe ngiyi uko igenda noneho iba nini niko mpande enye zawe zigenda zisobanuka urabona ko inguni ngiyi ya mbere iya kabiri iya gatatu iya kane bivuze iki rero bivuze ko muri izi nguni enye urajya ubohamo inshuro ebyiri buri uko uhageze icyo bivuze ni ukubahamo eshatu ugacishamo sheni imwe ukabaha izindi eshatu buri gihe iyo uhageze ugomba kubiboha gutyo noneho ahandi hasigaye hose ukajya ubohamo inshuro imwe ubwo tugiye gutangira hano ku nguni twibukiranya ko uza gutya ugacishamo kugira ngo ugende ugere muri ya nguni yawe noneho uhita uyigeramo ubwo ugomba gutangira mu nguni noneho ukaboha sheni eshatu ukabanza ukaboha nyabutatu ebyiri rimwe kabiri noneho ugacishamo sheni kuko ari mu nguni ukabohamo izindi eshatu ubwo ngo ni nyabutatu esheshatu zirimo muri iyo nguni ariko ugacishamo sheni imwe itandukanya izi eshatu n'izi noneho urabona ko hagiye hiyongeramo imyenge uko uboha urajya uboha indi myenge yajemo kandi minini ugomba rero kuyiboheramo icyo bivuze rero aha ngaha urajya ubohamo inshuro eshatu gusa rimwe kabiri gatatu urahaboheye uhita ugera mu nguni ho ukabohamo inshuro esheshatu bivuze ngo ni ukuboha inshuro eshatu nyabutatu eshatu ugacishamo sheni imwe ukabohamo hano izindi eshatu noneho undi mwenge uwo ari wo wose urajya ubohamo inshuro eshatu zonyine noneho ahakurikiye urabona ko atari mu nguni urabohamo inshuro eshatu gusa kabiri gatatu noneho uhite wongera ugiye mu nguni ibuka ko ubanza kuboha inshuro eshatu noneho ukaboha sheni imwe ugahita ubohamo izindi nshuro eshatu ubwo ni mu nguni enye ahandi hose hari imwenge ukabahamo inshuro eshatu gusa ubwo ni ibingibi turakomeza mpaka tugeze ku musozi w'umurongo kandi umurongo turi kuba hano wa gatatu ubwo ngaho tugeze turi kuboha muri wa mwenge wundi umwe utari uwo mu nguni ubona ko bimeze ubona umurongo wacu wa gatatu ukuntu umeze kano ni ka kadodo uraza kugenda ugahisha ahandi watangiriye ugenda uhashyira ukoresheje urushinge ubona ko bimeze kugeza ubu noneho ikindi twavuga hano urabona kuri uyu murongo wa kabiri wageraga ku nguni ukagera ku mwenge umwe ari wo wundi ariko uko ugenda uboha imyenge irindwi urabona ko yabaye ibiri uko ukomeza kuboha iraba itatu iyo myenge niyo rero urabona hano urahari noneho nubuza na hano uhita uzi ibi biri nk'uko n'aha ngaha ihari ubwo ngubwo tugiye kuboha umurongo wa kane uyu wari uwa mbere uyu ari uwa kabiri uyu ari uwa gatatu ubwo uwa kane rero kuboha ukakubanza kuza rimwe kabiri gatatu ukaza ugafunga impande enye zawe noneho gutangira ugomba kuza hano mu nguni ituza gutya ugahita uza gutya kabiri noneho ugahita uzamo hano mu nguni kare yawe ikaba imeze gutya cyangwa se mpande enye noneho ugahita utangira wibuka ko hano ari inguni ni inguni ya mbere iya kabiri iya gatatu iya kane ho wibuka ko ubohamo inshuro esheshatu bivuze ngo utangire mu mashini eshatu ari nk'inyabutatu ya mbere ugahita ubohamo inshuro ebyiri noneho ugacisha mu mashini imwe noneho ugahita ubohamo izindi nshuro eshatu zawe noneho ubwo uko ukomeza indi myenge yose ihita iboneka urabona hano hano n'aha uragenda uboha mu nshuro eshatu gusa nyabutatu eshatu uyu mwenge nuza kuri uyu urabona ko habonetsemo imyenge ibiri noneho ku murongo ukurikiyeho igahita iboneka ari itatu urahita uza hano mu nguni ubohe mu nshuro esheshatu icyo bivuze ni ukuboha nyabutatu eshatu noneho ugacishamo sheni imwe ugahita uza ukabona izindi nshuro eshatu ni ibingibi rero ukomeza ukomeza mpaka ugejeje umurimo wifuza noneho urabona ya myenge twavugaga ibisiba ingahe itatu ibisiba itatu kandi yari ibiri gusa ubwo urahita uza ubuhe hano mu mwenge usanzwe utari mu nguni ubuhe mu nshuro eshatu mu mwenge uze no kuri uyu mwenge wundi ukurikiyeho ubuhe mu nshuro eshatu noneho uhita ugera mu nguni ubuhe mu nshuro esheshatu
ningi wakomeza mpaka kugeza ku musozo uyu murongo ni cyo mashini mito hano ndeshatu undi kumeze uhe ugeze angaho utangirize iyo kangare turi kugaruka aho twatangiriye na kumeze kuko ituza hano rimwe kabiri hano kangatatu tufunga mande nyisawe abana kuno mise none aho tukiri hano ushobora gukomeza gutya ushobora gukora ibara rimwe turebye mise koze ibara rimwe ushobora gukomeza ni bya bindi urona muri yangu ni zawe uhamye inshuro eshatu none aho handu kugenda uhamye inshuro eshatu gusa mise cyangwa se ubwo ushobora no guhindura ibara nabyo ubwo tugiye kuba umurongo n'usigaye wundi turi guko guhindura ibara wibuka ko iyo ugeze hano ufunze uruziga ushaka gukomeza uzi ugatangirira hano kugira ngo rero uhagere uraza gutya n'utwombi tubiri ducishamo tukaba tubiri ugahita ucishamo n'aha ngaha inshuro ya kabiri none ugahita uza muri yangu ni yawe akaba ari naho uhita utangirira nuko uhita bimera niho uhita unatangirira ukabaha shene eshatu none ukabahamo inshuro ebyiri noneho ukabaha shene imwe kuko ari mu nguni noneho ugahita uhamo izindi nshuro eshatu zikaba zose hamwe esheshatu noneho indi myenge yose yaba iyo yaba iyo yaba iyo urabona ko yabaye itatu hakurikiyeho iri bube ine hakurikiyeho ku mirongo ibitanu bityo gutyo ngo nguko iri mpande enye yacu igenda yiyongera ku yabaye eshatu n'izindi eshatu uvuye n'izindi eshatu hano noneho uhita ugera mu nguni mu nguni wibuka ko uboha shene eshatu nako uboha nyabutatu eshatu ugacishamo sheni imwe ukabohamo izindi eshatu urabona ko ugenda usubiramo ibindi wakoze n'ahandi ugiye gukomeza ugera ku nguni uboha inshuro esheshatu ahantu haba bisanzwe hano hari umwenge n'aha uze turabona hano duhite kwiga guhindura ibara ubwa ngari turi kugera ku musozo w'igice twifuza ushatse wakomeza bitewe n'uko ushaka guhita uza hano hambere hakabiri hano hagatatu ufite ucishamo neza yawe noneho tugiye guca urudodo uhita uza nanone inshuro imwe gutya uze ucisha imashini imwe kuri uru rudodo uruca ukureho ibara ryawe tugiye gushyiraho rero irindi bara ubona ukuntu byabaye impande enye zawe tugiye gushyiraho irindi bara ushatse wakomeza iyi ngiyi mpaka ugeje uburebure wifuza cyangwa se ugashyiraho irindi bara ubwo rero mu guhindura ibara ku bigenze rana twahisemo umuhondo ubwo uhita uza kuri pfundo risanzwe kuri iri bara ryawe rya kabiri cyangwa se biterwa n'amabara ushaka kuri gutya nuko bimeze none urafata uraza si ngombwa gutangirira aho watangira aho ushaka mu nguni iyo ari yo yose uraza gutya rero noneho uhite uza kururimo urudodo urabona ko bimeze kano ugafatira inyuma n'urudodo nuze uwe sheni gutya urabona ko bimeze hari n'izindi sheni ebyiri urabona ko bimeze ni nko gutangira za zindi eshatu twabaga noneho ako kadodo usaza ugiye ukagenda ugafata gutya ugafatira kugira ngo ukabohereho nubwo izi eshatu twibukiranya ko tuzibara nk'inyabutatu ya mbere noneho uhita ubuhamo izindi inshuro ebyiri urabona ko ari mu nguni ugomba kubuhamo inshuro esheshatu ubwo numara kubuha gutya ugacisha imashini imwe noneho hano wabuhere izindi eshatu muri rusange zibe esheshatu urabona ko bimeze urabona ko uhise utangira bundi bushya n'ubundi n'indi bara kano ukagakurura neza urabona ukuntu kameze ugenda ukaboheramo hagati ugashyira ukarambikaho gutya ukagenda ukaboheramo noneho tugiye gukomeza kuboha indi myenge yose isigaye wibuka ko ubohamo inshuro eshatu zonyine ukuntu umeze ikindi kiraba gisigaye gusa ni ugukomeza ukaboha bisanzwe icyo nerekanaga ni ugutangira ushyiraho irindi bara gusa nicyo cyonyine cyari cy'ingenzi hano aha bindi mu kuboha bisanzwe kakadodo ukagenda ukarambikaho guca inyuma ukagenda ukabohera kugira ngo katazagaragara cyangwa ukakihorera ukaza kugahisha ukoresheje urushinge nabyo birashoboka ushyira neza wagiye uboha ukaboheraho noneho urabona ko tugeze mu nguni yuko ari uko waba bisanzwe ni kuboha mu nshuro esheshatu inshuro eshatu ucisha amashini imwe ugahita uboha mu zindi nshuro eshatu
naho ahantu ukaba inshuro eshatu gusa. Ibi ngibi urakomeza turagaruka tugeze ku musozi w'uyu murongo nuko nabise bimera. Ubwo rero na ka kadodo ka kandi twaciye turi gukuraho ibara nako ntabwo uhita ugaca. Noneho hano twari tugeze mu nguni uraza ukakarambika gutya, urakarambika ukakaboheraho ku buryo ntabwo uba wemeye guca urudodo rurimo hagati, kuko ushobora kuruca ukarusesereza rukaba rwazahambuka. Ntabwo ari ngombwa kuruca, rugenda ruhishamo mo imbere aho uri kuboha. Rwose si biba ari ngombwa ko uruca, kandi amapfundo nayo nta kibazo aba yemeye igihe urudodo rwashize ugomba kugira imanzi ukagenda uyahisha inyuma. Urabona ukuntu bimeze, ugenda ukarambikaho kano ukarambikaho gutya, ubundi ukahabohera munsi yaho ukagenda kijyana mo hagati rwose ukagatunganya neza. Iyi ngiyi rero bakomeza mpaka ugejeje ku musozi. Ubwo ngubwo rero hano tugiye ku musozi w'uyu murongo wa mbere gushyiraho ibara, dushobora gushyiraho umwe cyangwa tugashyiraho ibiri bitewe n'uko umuntu abishaka. Rimwe, kabiri, gatatu, nyine tugarutse twatangiye urwaza mu mbere akabiri hano hejuru kujya ku ruhande uruze ducishamo. Noneho ubwo ibara ryawe bwa mbere urishyizeho ukomeze noneho uze mu nguni aho ushaka gutangira umurongo wawe undi. Dore tugaruka no mu nguni nako nakomeze kugeza ubu ngubu. Numva ari ibi ngibi ngo bitewe rero n'uko garanti sikweya yawe iraba ingana, ushobora gukomeza kuboha no gusubiramo ibyo wakoze mbere. Kuboha sheni eshatu ukabohamo izindi nshuro ebyiri, ugacishamo sheni imwe kuko ari mu nguni, ukabohamo izindi nshuro esheshatu, izindi nshuro eshatu zikabaho zose hamwe muri esheshatu, noneho ahandi ukabohamo eshatu gusa. Ni ibi ngibi ukomeza mpaka noneho ikindi navuga cyiza cya garanti sikweya, ushobora gukora tubiri ku munsi ukatubika ahantu wakoze indi poroje ubonye akanya k'iminota mirongo itatu ukabaha kamwe hejuru ukabaha tubiri gutyo gutyo, si ngombwa kwicara hamwe ngo uzibahere rimwe. Ushobora gukora indi poroje ariko wabona iminota mirongo itatu isaha ugakuramo hatubiri cyangwa dutatu ukatubika ushiduka twararwiriye. Ikindi cyiza cyazo ni uko ushobora gukoresha utudodo tuba twaragiye dusaguka ahandi ukaba wagenda uduhuza amabara yashyiramo nk'uko ubishaka, noneho twazagwira ukazakuramo ikindi kintu rwose. Bakomeza kuboha turahita tureba ko uca urudodo nuko usoza nuko biba bimeze. Aha ngaha tugeze rero turi kugera ku musozo kuboha uburebure twifuza. Icyo urakora rero hano tugiye gucisha mashini imwe tukura urudodo ruhagije turashyiramo agashinge tugasohoresha nuko bimeze. Noneho mu buryo bwinshi ushobora gusohorezamo ariko njye nibwo nkunda kuko haba hasa neza. Fata urushinge ushyire mu rudodo rwawe, ushobora kubona urushinge rufite n'uburoni kugira ngo utazajya bikugora. Inkweto zandi hano wa mbere kabiri uraza gutya muri twombi tubiri umwe gutya wegeranye ugaruke muri utu tubiri twaha gutya, ubona ko hahita hamera neza. Noneho ukayegeranya kugira ngo adasumbane. Ushatse wahita usubiza hino hari haruguru aba hasa neza. Iyo usoje gutya noneho ugiye kugenda ukora gutya usubira inyuma usubira imbere, ushatse wahita uhindurikiza aka kadodo kawe ukakajyana rwose ukakageza kure hano h'umuhondo ugenda ugasunikamo hagati no hagati. Icyiza cyabyo gukora buno buryo ni uko urudodo uba utarugarukirije hafi ku buryo rwahambuka, ugenda ushyiramo hagati no hagati uhisha nk'uruce rukiri hafi. Iyo wagiye ugenda urucisha hagati no hagati rwose ntabwo ruba rwahambuka. Ugenda ukomeza nuko niyo wasize runini bigufasha urujyana rwose ukarugeza kure. No gusubira inyuma byabyemewe iyindi myenge isa n'iyaho yaruguru cyangwa ugakomeza imbere nta kibazo byose biremewe. Kandi ugenda ushyira hagati no hagati ku buryo bitagaragara imbere, ugenda ubishyira hagati no hagati y'indodo ushatse ugeze hano nako warujyanye ukabigeza kure wagaca
kindi naka ngaka ko hagati ho ishatse ko ripfunde kugira ngo kara kenge katazajya gahambuka nahandi hose ari uko nawe utudodo mu kuboko ubigenze genda ushyira hagati no hagati ubikora inshuro nyinshi kandi ushatse uzengurutsa ahandi muri rwa ruziga gusa ahandi uba watangiriye ukazengurutsamo inshuro nyinshi hagati no hagati kandi ubikora inshuro nyinshi rwose biragufasha hagasa neza kandi wizeye ko utazahambuka ko hano ushatse kuba ipfundo kuri ipfundo rero bisa gutya mo hagati no hagati ugafatamo akantu kamwe gutya kaza mo hagati yihishe ugahita ucishamo mo hagati mu kenge ugahita undukurura agapfundo ugahita kikuramo ubundi kongera ukazengurutsa nk'indi inshuro imwe cyangwa ebyiri undi ushatse hano wasoza ntabwo bigaragara ntahangaha ntabwo rugaragara nubwo wamenya n'ibyabaye kuri Grand Square yawe ikaba irarangiye yego ngubwo rero ni uko ngubwo ukora Grand Square yawe nk'uko bimeze ubwo usoje wakora nyinshi urabona ko iyi ni nini kuri izi nk'uko bimeze ukagenda uvanga amabara uko ubishaka ikindi ugakora nyinshi uvuga ngo kugira ngo wenda ukore umupira ukeneye hagati ya cumi n'eshatu cumi n'eshanu ukuntu bimeze ugakora amabara atandukanye ugataka uko ubishaka nta kibazo rwose rero nizo twakoze izo twagiye dukora turaza mu yindi videwo tuziga uko ziteranye noneho zikavamo umupira tuzabaha imipira y'ubwoko bubiri ifunguye imbere n'urutakadigano cyangwa se n'uriya ufunze hose ubwo ngubwo rero tuzareba uko tubigenza kugira ngo havemo umupira mwiza muri ano mabara atandukanye yego rero nizere ko video uyu munsi yatunyuze dukore subscribe dusangize inshuti n'abavandimwe ikindi tugura ibikoresho amakurushe n'ubudodo nicyo dukeneye ndetse n'umukasi ubundi tugatangira tukiga twese bikatugirira akamaro yego rero murakoze cyane naho utane izindi video imana ibarinde.